So umusaruro ni mwiza cyane kuri Musanze. Reka tubakire rero duhereye kuri Sostene. Ni kaze muri studio za Isibo, mutoza twagwaye ikaze rwose. Yegeramo neza. Mutangaza mwegereze. Murakoze cyane. Bataza kugira ngo Sostene ijwi rye rivuga rifite ubwoba kandi rivuga ritsitse rwose rikomeye. Murakoze cyane. Nishimiye kuba munyakiriye hano mu muri studio za Isibo TV. Isibo Radio. Oya nabyo, reka nabyo. Nasubira ngo tubicatse ntikwabikubita kuri televiziyo. Mbongoro byose. Oya tunariho byose biba byaringanije. Cyane. Aha, ntabwo ariwe turi kumwe gusa, ikaze rwose umutoza mukuru twamuha ikaze. Turi kumwe na Mugiraneza Jean Baptiste Migi. Migi, ikaze muri studio za Isibo FM. Murakoze cyane kunyakira muri studio nshyashya za Isibo FM. Urahabona ute? Ameze neza cyane, ni ahantu heza hashyashya kandi harimo ibikoresho bijyanye n'igihe. Aha, iyo mikoro barabiringanije, nandi kuvuga nti mu kanya wa nako ubushake bwawe n'ubushobozi bwo gutoza Rayon Sport utaza kuvugaho abantu ntibabwumve kandi buhari bakagira ngo nta buhari bitewe n'uko bitumvikanye neza. Okay, Mugiraneza uti ngo iki twari tubiki kwakira, reka tukwakire noneho bushya mikoro imaze gutungana neza. Urakoze cyane Leonidas, nanjye nishimiye kubana namwe kuri uyu munsi ndetse no muri studio nshyashya Isibo FM. Ni studio nziza cyane irimo ibikoresho by'icyerekezo kabisa. Okay. Ubwo n'abanyamakuru barimo n'abikerekeza. Twakiriye rero Migi ndetse na Sostene. Reka duhere ku mutoza mukuru Sostene. Nibyo Leonidas yanakomozaga avuga ati muri ikipe ya Musanze twakwita ko rwose ari ikoze explore muri iyi sezo kwa pere ibikombe bisanzwe bitwara Rayon Sport kuri ya kabiri, n'abafana babo ntibabyishimiye, ubwo ntacyo urebye nta kinini bagezeho. Ni umusaruro mukesha iki Sostene? Ni uburyo mwinjiyemo mwe expectingaga uyu mwanya kubona, ni umusaruro mukesha iki? Murakoze cyane. Nibyo koko wavuga ko ari sezo yagenze neza ku ruhande rwacu, haba abatoza, abakinnyi, abayobozi, abafana ba Musanze bavuga ko ni umusaruro wagenze neza, ko ni umwanya bamaze kubona bwa mbere kuva yabaho. Nk'uko Leonidas yarabivuze muri kera, Mukungwa niyo yigeze kujya ibikoraho itwara n'ibikombe, ariko ubu navuga ko byagenze neza. Ni ibyo gushima rero, burya abahanga mu gusenga baravuga ngo ujye ushima mu bibi n'ibyiza, umuntu yashima. Rero twagashimye cyane, tuvuga tutuyenda twatwara igikombe, ariko nyine nk'uko iyo bibiri bivuga ugomba gushima mu bibi n'ibyiza. Ariko umuntu yavuga muri rusange ko ari umusaruro wagenze neza. Byagenze gute rero kugira ngo umusaruro uboneke? Ni gushyira hamwe, gukora imyitozo, abayobozi, staff technique, gukora imyitozo ihoraho. Ko iyo ufite abakinnyi beza bakumva bakiri batoya, ukabasha gukora imyitozo, ntekereza ko byose bigerwaho, kuko buri umwe aba afite intego, ari abakinnyi, ari abatoza, ari n'abayobozi, babona ko byose byashoboka mugumye mukora. Kuko iyo ukinnye match ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, kagera kuri june ya cumi, wenda ukiyoboye urutonde rwa shampiyona, buri umwe wese yabonaga ko bishoboka, agatangira kugira motivation noneho no gukora izindi ntego zirenze izo izari zarabayeho mu myaka yindi yashize. Ntekereza ko nta gukora ni guhindura imitekerereze, ni ukumva ko byose bishoboka. Umutoza, mbere y'uko ujya muri Musanze, ndumva umurimo waherukaga muri Crebe ni mu Magaju, niba mbyibuka neza. Nta murimo wo mu ikipe yo mu cyiciro cya mbere wenda waherukaga, uretse ko wari uri nyine mu ikipe y'igihugu nk'umutoza wungirije uza muri na Etense. Ndayibutse Etense nubwo bitamaze igihe. Nta mbogamizi wari ufite, impungenge wenda zo kuvuga uti umusaruro twifuza kugeraho, cyane cyane ko Musanze ari ikipe navuga muri iyo myaka yashize yagiraga pressure cyane, haba ku batoza ndetse no ku buyobozi bwayo ku bijyanye no gushaka umusaruro? Ya, nibyo koko, ni muri club ntago nari maze igihe ntari gukora, ariko nakurikiranaga umupira narawukoraga buri munsi, narigaga buri munsi, ukareba aho wagiye uteshuka kugira ngo wende umusaruro ntubeho mwiza. Ni muri icyo gihe rero, icyo gihe cyose urimo kwiga, icyo gihe cyose ureba icyakorwa. Hanyuma mu gusubira muri Musanze rero, navuga ko nari meze nk'uwasubiye mu rugo, ko nigeze kuhabana aho tugira ibihe byiza. Ntago byangoye cyane ko nari meze nk'usubira mu rugo,
cyari gihari kwa rukureba abakinyi ushobora gukoresha, cyari gihari kwa ruganira n'abayobozi, cyari gihari kwa rukureba staff technique muzakorana, mukagerageza guhuza ibyo bintu byose, hanyuma twebwe nk'abatekinisiye tukagerageza gukora ku buryo byibuze umusaruro uboneka, twatanze ibyo dufite byose ntacyo twishisha. Mugira neza Yohane Batista, waruvuye muri polisi, kariyeri yawe yo gukina ishojwe, ugiye gutangira iyo butoza, utangirana na Sostene. Motivation wari ufite na Musanze hamwe na makipe wenda yashobora gushaka kukomezanya nayo nk'umukinnyi cyangwa se nk'umutoza, byo byaturutse hehe, wumva ari iki nyine wahise ukora kugira ngo ufatanye na Sostene mugeraho mugeze ubu ngubu? Murakoze cyane Leonidas. Nkuko wari utangiye ubivuga, nasoje kariyeri yo gukina umupira muri Police FC. Mu bitekerezo nari mfite bya mbere, nta gitekerezo cyo kuba umutoza cyari kirimo. Eh burya ntacyo cyari kirimo, kuko nari ngiye kwinjira mu bucuruzi. Numvaga ibitekerezo byanjye byose ari ukujya mu bucuruzi, numvaga umupira nashaka ahantu nzongera guhura nawo. Nari maze imyaka igeze muri 20 n'ingahe nkwigaraguramo, ariko ku bitekerezo by'abantu bamwe na bamwe bambwiye bati Migi wagize kariyeri nziza, uri umukinnyi, hari abana benshi bifuza kuba bagira ibyo bakwigira, ubaye umutoza byaba byiza. Nicaranye n'umudamu wanjye mbimubwiraho, umudamu ambwira ko cyaba ari igitekerezo cyiza ariko twabanza kubitekerezaho. Mu gihe rero nari ntarabiha umurongo uhamye, nibwo head coach wanjye coach Sostene yanyegereye ambwira yuko twakorana muri Musanze. Sinigeze nzuyaza kuko nzi ko ni umutoza mwiza, ikindi ni instructor, ni umwarimu w'abatoza. Nahise mvuga nti ibyo ari byo byose uyu mupapa namwigiraho byinshi, nubwo nta experience mfite muri coaching, ariko reka ngende mukureho iyo experience. Noneho nibwo nafashe decision ndamwemerera, ariko nyuma yaho nkuko mubizi hazamo igitekerezo cya Juvenal cyo kujya muri Kiyovu, ariko narebye ahantu nshobora kubona umusaruro no kugira ngo mbe nakwiga muri iyo kariyeri nshyashya ngiyemo. Niyo mpamvu nafashe decision ndavuga nti reka nkurikire umwarimu, kuko yari n'umwe mu banyigishije kuri lisansi yanjye ya mbere ya D nabonye yo gutoza. Migi, ugeze Musanze urumva uracyari umutoza mukuru, ku head coach yanabigarutseho, hari ibyo mwakoze kugira ngo mugire ku musaruro, ariko mukabona intsinzi, kwera abantu bakavuga bati Migi, uruhare rwawe muri Musanze rwabaga rungana gute? Musanze yabonaga intsinzi ugasanga mwawe n'amakipe manini, hamwe ati Migi bakatinya rwose ikipe, ugasanga zabutse ati Migi hariya. Niki uruhare rwawe nk'umutoza wungirije muri Musanze ariko rwanafashije cyane ikipe ya Musanze, ku buryo Migi yabaga ari umutoza wungirije ariko n'izina rye rwose rikavugwa, ukabona ko n'imikoranire n'umutoza mukuru byari sawa, ariko ari Migi utinyitse nyine mu mupira w'amaguru ati Migi, twitondere Musanze migara habaye. Navuga yuko uruhare rwanjye muri Musanze ntago rwari runini. Urumva umuntu uvuye muri kariyeri yo gukina, nibwo bwa mbere ngiye muri coaching, sinzi iyo bijya. Byansabaga kwegera head coach nk'uko nababwiye akajya nyerekera. Uruhare rw'ibyishimo cyangwa se rw'umusaruro mwiza muri Musanze, 98% ni head coach, niwe uduha inzira tugenderaho, yaba njyewe yaba ari na Drogoba cyangwa se umutoza w'abazamu, akaduha icyerekezo akavuga tuti uyu munsi ni gutya na gutya. Ibyo rero bitandukanye n'ibyo abantu benshi bavuga ngo Migi, njyewe uruhare rwanjye navuga yuko ari nka 2% mu rwego rwo kuganiriza abakinnyi. Urumva nari mvuye muri kariyeri y'ubukinnyi, nari ngifite za mentalite z'abakinnyi, harimo abakinnyi benshi twari tumaze iminsi dukinana muri sezi ishize. Yego. Mu rwego rwo kubaganiriza rero nicararaga n'umukinnyi runaka ku giti cye, nkamubwira nti uri umukinnyi mwiza gutya na gutya, ibyo ufite, ibyo uduha mu myitozo muri match wabiduha. Bakanyumva nk'umuntu wari uvuye muri kariyeri vuba y'ubukinnyi, ariko mu byerekeranye n'umusaruro rwose 98% ni head coach kuko ari we udumuro. Wa mugani Sostene nawe wakoranye n'abatoza bungirije batandukanye. Migi niki yakuzamuriye gufasha no mu yandi makipe muri za Muhanga. No kuba waramwizeye icyo gihe. Migi ni iyihe turufu yazanye mu ka performinga, ndetse ntugire n'igitekerezo cyo gukenera abandi batoza mwigeze gukorana mu yandi makipe ugahitamo Migi? Navuga ko igitekerezo
nakimugejejeho ko turaganira ariko kumuhitamo nuko ubusanzwe ni umuntu ugira ishyaka mu kibuga twigeze gukinaho nanjye ngikina akizamuka hanyuma nyuma nza kujya mureba akina urabona ko muri we ni umuntu ugira ishyaka ukunda intsinzi icyo ni icya mbere icya kabiri ni uko ari umuntu ushaka gukora kariyeri ushaka gukora kariyeri rero niba agomba gutanga ijana ku ijana ngira ngo utanga nka 500%. So izo ari imwe mu mpamvu zashingiweho rero kugira ngo mbe namuhitamo. Ubu ni mugira neza wumva aho wajya hose uko byagenda kose no mu yindi kipe no mu yandi makipe wakumva ko ari we the first aho choice. Aho umutoza mukuru. Amahitamo yawe ya mbere aho wajya hose kuko hari ukuntu nk'ubu ngubu reka dufate nk'urugero rwa hari ingingo yakoranye na Rwaka rwose aho bagiye hose hari ingingo akavuga ati ntabonye Rwaka ahubwo ntibyarimo. Nubwo wenda hajemo amadidane bagatandukana bitewe n'impamvu zitandukanye ubukomeye igihe umufata mu bijyanye nk'umutoza wungirije aho wajya hose wakumva ko ari we ukwiriye kujyana. Ya urumva ko iyo mukoze akazi kakagenda neza ubumva nta mpamvu wahindura kubera yuko ushobora kujya guhindura wenda ntibikunde mushobora no kubana wenda akazi ntikagende neza ariko byibuze imikoranire yanyu yagenze neza ku mupira mu kibuga bugira ibyawo twebwe turatoza abakinnyi bakagira uko bitwara hanyuma ariko byibuze umuntu ushobora kumvikana ukavuga uti rimwe kongeraho rimwe ni kabiri mwese mukabihuriraho icyo gihe urumva mwakagombye kuba mukorana igihe icyo ari cyo cyose. Sustene bigaragara ko uri mu bantu bareba impano cyane cyane z'abatoza wenda bakizamuka bakiva muri kariyeri umupira ushize umusaruro mwiza waherukaga i Musanze n'uwa uri kumwe na Katauti nireba ngo ukoreshe. Ya navuga ko kuri umwarimu navuga ko ni ibintu byiza ni nabyo nari nkomojeho bitewe na ari imigi ari Katauti urumva Katauti nabwo nibwo yari akirangiza gukina wakinye ku rwego mpuzamahanga hari byinshi yari afite cyane kuko iyo wakinye umupira mpuzamahanga ariko nibwo yari akijya muri kariyeri ni kesi imwe n'iyamigi rero nawe niba yari akijya muri kariyeri ni umuntu wakinye ku rwego rwo hejuru afite ibyazi nk'umukinnyi afite ibyazi nk'uko yamanaginga niyo vestiyeri ariko agitangira kariyeri urumva ko hari ingufu nyinshi abashaka gukoresha kugira ngo byibuze nawe atangire kariyeri nshyashya. So ni muri urwo rwego rero iyo ugize amahirwe ugahura n'umuntu nk'uwo nguwo ugitangira kariyeri ugishaka kugera kuri byinshi nawe uba utaragera kuri byinshi nk'umutoza mukuru icyo gihe muhuza izo mbaraga kugira ngo byibuze intego ze n'intego z'umutoza mukuru zibashe kugerwaho. Abatoza banyuze i Musanze bakunda kuvuga ko abanyamusanze bagira gukorana nabo ngo bigoranye ngo abayobozi b'i Musanze ngo gukorana nabo biragoranye muratangirana mu minsi ikurikiyeho bakagukomplika bati buri wese abavuga ko azi umupira hari uwitwa Rwamuhizi warahiye Rayon Sport ahirahira iyo twinikaga Rwamuhizi ubona bati nanjye natoza n'undi nawe buri wese mwebwe mwashoboye kubamanajinga mute kugira aho murangije uyu mwaka muvuga muti ni twebwe batoza kandi ntacyo dushinjwa. Nibyo koko Musanze bagira ishyaka ni kimwe nk'amakipe yose agira abafana benshi urabona hari za Rayon Sport za APR hari za Etincelles hari za Musanze amakipe afite abafana urumva iteka baba bafite ibitekerezo cyane cyane ariko bijyana ku ishyaka kandi bishaka insinzi. So ibyo ngibyo rero ni byiza kuko biragufasha nk'umutoza ibyo ubona aba bafana bari aho ngaho kandi bafite icyo bashaka insinzi icyo gihe biragufasha gukoresha imbaraga zawe zose kugira ngo byibuze umusharuro ubashe kuboneka kubera ko ugiye wenda nko mu ikipe itagira abafana nta ukubaza umusaruro nta ukubwira icyo gitutu ntekereza ko akazi katagenda neza ubwo rero iyo wabashije kugira amahirwe yo kuba nko mu makipe ugikina wenda cyangwa se uyatoza afite icyo gitutu ari izo za Perez za Rayon Sport warakinye kuri urwo rwego nk'urwo ngurwo igitutu uba ugomba kukimenyera kandi ugomba gukorana nacyo kandi kikagutiza imbaraga z'uko uvuga ati ngomba gukora cyane kugira ngo byibuze iki gitutu kijye kingi inyuma ahubwo kimotivaho kugira ngo kingi inyuma kiri muri Sosteni ngira ngo ku bakinnyi wasanzemo wenda ari wasanzemo 60% basanzwemo abandi bari bashya kujya bamenyerane n'abandi wakoresheje izihe ngufu cyane. Yeah, nibyo koko twasanzemo nk'uko bivuze bakeya ugereranyije n'abari bahari umwaka ushize rimwe na rimwe nta nubwo biba ari byiza kuko iyo uzanyemo abandi imitekerereze irahinduka ariko byari na byiza kubera ko
n'umutoza yarahindutse urumva aho ngaho wenda bari bafite imitekerereze y'abatoza bahavuye hanyuma dushyiramo bakeya byaradufashije rero kuba twarubakiye nko ku bakinnyi batanu wenda babanzaga mu kibuga umwaka ushize aribo bari barimo cyangwa bagera kuri bane byibuze tukagenda tubakiraho gahoro gahoro tugendera ku myitwarire yabo mwitwaraga gute umwaka ushize ubu ngubu turashaka ko mugenda mwitwara gutyo bikagorana ariko bakagenda babyumva match ku yindi ntekereza ko rero nabo bashyashya aribyo bagendeyeho hanyuma n'imitekerereze y'umutoza mushyashya staff technique nshyashya umunsi ku wundi bakagenda babyumva vazere turutakaje rutayizamu ushobora gutsinda ibitego 10 muri sezo ubwo ni wari uhungabanye uvuga ati iyo mpamvu umwanya wenda ntageze ku ntego zanjye wenda z'igikombe ya birumvikana amakipe wenda navuga ko abafite intego zitandukanye ni yaragiye afite ibitego bigera ku munani hanyuma muri phase retour nta nubwo twabashije kubona ibitego byinshi duteranyije na phase umurabona we yatsinze ibitego umunani muri phase retour watsinze byinshi ngira ngo yatsinze bigera nko kuri bitandatu ubwo urumva rero ko yari afite uruhare runini cyane twarahombye koko ariko biba muri kontra uba ugomba kubyubahiriza amahirwe yabayeho ko n'abandi bari bamaze kubona ko umujyo wacu intego zacu ari gutsinda kandi byose bishoboka amakipe twamaze kuyabona twahuye nayo muri phase retour ntago amakipe yongeyemo abakinnyi benshi urumva ko motivation yarahari mentalement abakinnyi bari biteguye ntekereza ko aricyo cyadufashije byibuze kugira ngo tubashe kumentona ntitujye inyuma cyane amakipe ubu twagiye none mu bintu bikomeye uretse gatoye baza akabazo kamwe ka nyuma Migi usoje kariyeri nyine utangiye ubutoza nk'uko bivugaga sibyo ariko ugiye kubana n'abakinnyi benshi bavuga ko umutoza ugitangira kariyeri abavuga ibyo yakinnye mu kibuga kurusha uko yabigisha uburyo tekinika ashaka kubigisha ashaka kubwira ati wowe uhagaze nabi cye gitego gitsinze gutya wowe ntibyakugoye kubanza kubana n'abo bakinnyi ko bakinnyi ntabwo bashaka kubabwira ibyo wakinnye wowe nibyo koko Deni nibwo nari ngisoza kariyeri nk'uko ubivuze bikunda kuba ariko nk'uko nabikubwiye nagize amahirwe kubera yuko natangiye kariyeri y'ubutoza nkorana n'umwarimu nirindaga kujya mu bintu cyane biri tekinike kuko mwarimu yabaga hari noneho nkagerageza kubaganiriza ibintu byaduha umusaruro mubaganiriza nk'ibya kapiteni w'umuntu wewe kapiteni gusa rwose ibintu byoroshye kugira ngo dutsinde cyane cyane abakinnyi buriya erega ntihazagire ukubeshya bakunda amafaranga nta n'umuntu wanga amafaranga berekaga uburyo akanyenyeri kari buboneke mutsinzi umukinnyi w'umubwiye uti dufite iminota 90 muri iki kibuga yo gupfa no gukira tukabona prime ingana gutya aya mafaranga aragufasha muri ibi nta kindi bisaba ibyo mwarimu yaberetse mu myitozo bikore ubundi ushyireho ishyaka ibindi birizana mugira neza rero kimwe mu bikunda kugarukwaho ku makipe yo mu ntara cyane cyane ni ugutegura amakipe amwe n'amwe bavuga ngo akomeye andi rimwe na rimwe ngo bakayihorera noneho by'umwihariko aha ngaha turi kumwe namwe wakiniye ikipe ya APR ukunda kwidekarura ukavuga uti yewe Rayon Sports ntabwo nayikiniye nta nubwo njye nanayijyamo rwose ukabigarukaho ukabigarukaho ukongera ukabigarukaho bakavuga bati rero ni igihe cyatumye banafata bagashyira imbaraga bagatikura Rayon Sports amajya n'amaza ni uko nyine yakomeje kugaragaza ko agomba kuyitegura mu buryo bw'imbaraga ariko APR iyo ngo yabatsinze amajya n'amaza bati uyu muntu wakiniye APR n'ubundi ni uko byari kugenda iyi mikino mwayiteguye mute ibyavagamo mwabyakiraga mute ugereranyije n'ibyo biba byavuzwe nuko muri sosiyete ufatwa nk'umuntu wenda uhangana na Rayon kurusha uko abantu babitekereza urakoze cyane rero ni dasi ni byinshi bivugwa cyane wenda ibivugwa kuri migina Rayon Sports si ubwa mbere kuko bimaze igihe nihangana ryabagaho nyinshi n'umukinnyi kubera yuko abareyo hari ijambo nigeze kuvuga ariko baryumva nabi nari kuri ife ya kariyeri yanjye noneho nza mu kiganiro bambaza niba nshobora gukinira Rayon Sports ndabwira nti ntabwo bishoboka sinakinira Rayon Sports nta nubwo bizanabaho muri kariyeri yanjye kuko kuri njye nari nsigaje umwaka umwe kugira ngo nsoze kariyeri ntago rero nari kubasozaare kujya gutanga muri Rayon Sports ngo ubone izo zatanga ntago rero imbaraga nari mfite icyo gihe ntago zari zirimo zishira ntago nari kujya kuzitanga muri Rayon Sports bari kubajya babwira ati umusaza yaje gusazira rwose babyumva nabi kubera wenda ihangana ryabagaho hagati ya Rayon Sports na APR
ariko se uretse uko uretse ibyo ngibyo uko warezwe kuko wariruwe kumumenya kandi kumumena haba Kiyovu hazamo kujya muri APR warezwe koko kuko warezwe bureyo reka mbivuge gutyo warezwe bureyo kuburyo wavuga uti cyangwa warezwe buyovu butuma n'ubundi ko guhangana gukomera urumva amakipe naciyemo menshi yabaga ari amakipe ahanganye na Rio cyane noneho nka Jenesio nta hangana twari tukishakisha nakira abana noneho ngeze muri Kiyovu abayovu banyumvisha yuko ikipe ya mbere y'umukino wabo ni Rio Sport mvuye muri Kiyovu njya muri APR nsanga niko bimeze ngendera muri iki ariko sicyo cyatumye mvuga ko ntakinira Rio Sport cyatumye mvuga ko ntakinira Rio Sport nuko abantu bashatse kuyinjyanamo kandi ndi muri fe ya kariyeri yanjye babwira yuko bitashoboka yuko najya muri Rio Sport icyo ni icyambere ikindi mwari mubajije Rio Didas warumbaje ngo kuki ngo ikipe ya Rio Sport mwayitikuye kabiri amajyana amazi APR batsinda amajyana amazi bakabikompara rero bakavuga bati harimo agaturufu ikintu navuga njyewe mu kazi ntago njya ndegeza nibyo koko ndi umukunzi wa APR ariko aka kanya ikipe ingaburira cyangwa intunze ni Musanze mbere yuko nsubiza icyo kibazo mumbwira ikipe yatsinze APR muri iyi sezo nayo none se niba koko niyo reyo na reyo niba koko bavuga ngo Musanze twahari ya APR cyangwa twararetse iradutsinde abandi bo bayabajya bakoraga iki bari amakipe makuru nka za polisi za AS Kigali za Kiyovu za Rio nta nimwe yigeze yitsinda ubwo rero natwe gutsindwa na APR ni ibintu byumvikana kandi bishoboka navuga yuko twe match zose tuzifata kimwe Musanze match zose tuzifata kimwe twayoboye shampiyona kugeza kuri juru ya 12 niba ntibeshye twakoresheje imbaraga zishoboka zose ariko nanavuga yuko ni nayo ekipe yadutsinze rere turu APR na Gorilla ikipe ebyiri nizo zadutsinze rere turu nta yindi kipe nimwe muri shampiyona y'u Rwanda iyi sezo yadukuyeho amanota 6 iya kabije yadukuyeho 3 navuga yuko rero gutsindwa na APR birashoboka kuri Musanze nk'uko n'abandi batsinzwe ariko ntago ni gace Musanze tsinda APR rwose ariko ntago dutegura match imwe naho kuvuga ngo twatsinze Rio Sport arere turu ndibwira yuko atari twe twenyine twayitsinze hari n'izindi kipe zayitsinze n'umutoza mukuru reka gisubizeho umutoza migi abantu bati yamanyamara gutegura Rio mu buryo bukomeye bati APR ariko nawe wakinye umutoza yabaye muri Rio Sport ariko aya nagiye Musanze asanga Rio Sport ratsi nawe wakinye Rio Sport abo kantu karaho ngaho kari kuvugwa mura managinga mute uwo mutoza migi uvuga ati nge ndategura Rio kubi na bwiza aba APR nabo bati hari umureyo nawe mutoza mukuru burya nawe ni umureyo ako kantu bakajya bakarebaho mwebwe iyi mikino mwayi managinze mute ya nibyo koko barabivuga niko biba bimeze ariko iyo ugiye muri kariyeri ya coaching ugerageza kuba umunyamwuga nibivuze ko rero niba ushobora kuba uvuka bimuhanga reka mbivuge ko ariho mvuka warakinireyo nimujya gukina na Muhanga urutoza Muhanga cyangwa ukina na Rayon Sports hari ingufu nkeya washyiramo kugira ngo uborohereze icyo gihe ntago wabura umunyamwuga iyo ukora nk'umunyamwuga rero ntekereza ko hari abatabibona wenda baba bashaka izo nyungu za hafi ukavuga uti reka norohereza uyu ariko ukoze nk'umunyamwuga wakora akazi kawe hanyuma resulte ikaba ariyo ikujije oya ariko rero ndatunarabikureho kuko nka Sasha nta muntu ngira ngo uzi iwabo papa we yakinyereyo nawe yarayikiniye ariko Rio Sports gasoje ntiyayigaragwe oya bo basasha bo yariyungirije kugeza ubu ngubu namwe mujya mubyumva ko hari abanyamakuru bahihibikana bashakira abatoza n'amakipe n'abakinnyi wowe na migi ntibikane mbashakire Rio Sports ya nari maze nari maze kubikomozaho iyo uri umunyamwuga ukora hose migi yakora muri APR yakora muri Rio Sports kuko aba agiye gukora akazi kandi ashaka umusaruro ntekereza ko rero wenda abo ngabo ahubwo mwajya mubakangurira byibuze bagahindura iyo mitekerereze bakabona ko uyu muntu agiye mu kazi agiye gukora n'imbaraga zose kugira ngo atange umusaruro kandi nawe yubake kariyeri ye sezene nyuma gukora sezo nziza amasezerano yanyu aracyahari muri Musanze ya amasezerano twari twasinye amasezerano
yisezo irangiye ariko iyo mwaka umwe ariko ndatekereza ko ndabajyana muri iyo yebo nabyumvise uko uko byagenze birimo biragenda neza birimo biragenda neza nta kibazo miji uri tayari uri tayari abareye ubururu n'umweru butikuremo hanyuma jo bundu zabugurukira pe baraza guhiga Leo ni dasije nakubwiye ngo ndi cyangwa uritandukanye na Sostene agende wenyine wowe ushaka inzira Leo ni dasi nakubwiye ngo ndi mushya muri kariyeri y'ubutoza ndimo kwiga nagize amahirwe yo kuba naratangiranye no gukorana n'umwarimu kandi mwarimu yakubwiye ngo caha ucaho ubwo ndi tayara huko cha yambwira ati tujye na mwarimu wanje ariko buretse gato mige ako Leo ni dasi avuga kari mu sport urakuzi kavuga iti tuzanye umuzungu uramwungiriza turaguha amafaranga ruta uyu musanze guha Leo ni dasi wenda ari guca kure abantu ngo aragushakira umurimo wenda ubwo ikibazo ikibazo wacyumvaga Leo sport ikubwiye iti ngwino wungirize ibyangombwa byo kuba head coach n'urabibona wajya kungiriza muri Leo sport nicyo Leo ni dasi ngira ngo ashaka kuvuga oya unyobye ntago naje kuko ndacyari kwiga yewe ndayari yo kujyaho n'undi coach wanjye ariko umuzungu we ntiyaba mwarimu umuntu ntiyahinduranya abantu oya uwo muzungu se yaranyigishije ko nigishijwe na Sostene ntago umuzungu ya ntawo najya rwose ariko Sostene ashobora kukwigisha muri secondaire wajya muri kaminuza ugahindura umwarimu ntago rero iyo kaminuza ndayijyamo kuko ndacyari muri uracyari kwiga ndaje kiracya ubwo nuko Sostene we avu bamujyanye muri Rayon Sports bakavuga ati akavuga ati miji nawe ni mumunzanire witegwe rwose kuba wakwambura ubururu n'umweru ugakotana n'umukara n'umweru ndetse byaba na byiza rwose ugahihibikana mutoza wa Pierre yaza kugukora mu jico nawe ugakora murindi mu buryo bwo gukotana mbese muhatanye n'ikipe ya Pierre uri muri Rayon Sports 120% ndi kumwe na head coach wanjye bari kumwe bagiye ari akazi yagenda n'ibyo akubwiye ariko ntiyagiye ntago bishoboka Okay. Arakubwira ati timu yabo aracyari mariga. Niyo mba amaze kurangiza amasomo nawe yumva yabyimba ikipe. Sibyo? Cyangwa yajya mu yindi. Ariko se migi, noneho mu gihe uzaburangisha amasomo. Tuvuga ubonye ibyangombwa. Uvuye kuri se ubonye be ubonye a. Rayon Sports cyo Leo ni dasi yarakubajije. Wazayibyimba ugakubitamo iyo myambaro y'ubururu bakakubona hariya kuri derby uhanganye na Pele. Cyo bintu rero kuko bitaraba reka tube turetse kubitekereza niba abantu tuzabitekereza ariko se migi ndakubaza ukiri umwana ntihari wavuga uti ngiye ndumva nzaba umusirikare ndumva nzaba uyu n'uyu nzakinira Amavubi bikarangira yakinye akiri muto kumumena afite izo nzozi kuki utagira umuhigo wo kuzatoza Rayon Sports wenda cyangwa se Leo ni dasi rero nkuko wari ubivuze umwana aba afite akana avuga ati nzabikina iki njya mbyibuka nkijya gusinyira Pele naragiye nicarana na Fante James arambwira ati migi urifuza iki kugira ngo uze muri Pele naramubwiye nti nyakubahwa Fante kuva natangira gukina umupira amafaranga menshi nabonye n'ibihumbi 70 Kiyovu yampaye ingura sinyisha imyaka ibiri ngenera nk'umubyeyi niko namubwiye naramubwiye nti afande ngendera nk'umubyeyi icyuma ndakira icyo ngicyo icyo wagennye nicyo nza kugendana nicyo ubwo bibiranaga kuri kimwe Leo ni dasi rero cyatubwiza Leo ni dasi ibyo bintu uri kuvuga ngo umwana bafite inzozi n'iki n'iki nkuko nakubwiye ngo mfite mwarimu mwarimu nzagenda nicyo kuvana mu rugo batekereza gucuruza ukajya muri kariyeri yo gutoza uracyaringira nawe ndi muri yesho ntabwo urutugu rwawe rurasimbije rwose ndi munsi y'ibirenge bya mwarimu wanjye aha twabatumiye kugira ngo twiganire buretse gato mbaze Sostene reka mbaze umutoza mukuru uri umwarimu wa migi turi kwiganira rwose ntacyo bitwaye abareyo bagize gutyo ubuyobozi bwa Rayon Sports wayibayemo baravuga bati Sostene uwacu rwose ariko dore dukeneye umugiraneza Jean Batista ashaka intsinzi turamushaka nk'umwungiriza wamugira iyihe nama naringiye no kubikomazaho mutara nk'umwanya ariko ubwo mubimbaje reka mbivugeho ntekereza ko migi ni umwe mu ngero nziza z'abakinnyi bakiniye ikipe zari zihanganye mu Rwanda ubwo ndavuga Rayon Sports na APR yego harimo Karekezi harimo na Jean Marie nawe wayikina akanayitoza ariko izo ni ingero zifatika zivuga ziti
Jean-Marie yatoje Rayon Sports nubwo wenda yagiyemo batabyumva ariko yaragiye amuhaye kontara Karekezi nawe yaragiye kandi ntekereza ko hari byiza yakoze cyane atarayikiniye barahanganaga baravugaga bati uwo mujyanye ho mukeba ntekereza ko ari byiza yakoze mugabo mugabo Alex na wariraga kumurusha mugabo Alex tuzabagara idi ariko ndetse nari tangazaji wa Sasha na ba mugabo uri mu mutabaka amashusho yo rezariyo cyo ku kibazo Faustino yarambajije navuga nti nk'umunyamwuga nk'umunyamwuga yagendaga akora akazi kandi kagakorwa n'ubundi nk'uko yabivuze ubarimara reba Musanze kuko niho ari gukora akazi niho akora amafaranga y'ishuri y'abana ubwo rero ntekereza ko yakora akazi nyine nk'uko bisanzwe nk'umunyamwuga utumye njya mu mateka Sostene ndibutse hari igihe watozaga Rayon Sports uri n'uwa kabiri hari bacuti banjye hariya mu Biryogo najyaga mpamagara nti nyamara umutoza wanjye n'uwa kabiri ngo ayangura abona ngo agira ubwoba ubwo kandi nabariyo kandi ya kabiri ndabyibuka igihe bazanaga andi yamfotiraro si icyo gihe ubwo kandi bagakritika kandi uwa kabiri none ko bakwikoreza urusyo bakanakritika bakanakurasaho ibyo bikatiye usha kandi warakiniye Reyo ibaze noneho uyu mugiraneza waba ugiriye inama yo kujya gutoza muri Rayon Sports yarakiniye APR ibyamubaho ibyo bamurasaho byo urabivuga kwiye ya urumva icya mbere yagize amahirwe yo kuba yarakiriye public urabona Rayon Sports iyo zakinye bafite ibihumbi bigera nko kuri 30 birenga stade amahoro niyo yakiraga wenda tugiye kujya twakira 45 hanyuma ubwo rero iyo wakiriye public uri gusohoka hariya muri 17 mugiye nko muri warm-up kuri stade amahoro urumva yasohokeraga nko kubakinyi ku bafana ba APR ku icumi cyangwa se agasokera ku ba Rayon Sports muri 17 bari kumuvugiriza induru icyo gito turero bo barashije kucyakira ku buryo barabikubwira hari abagutuka hari abagukorera igi ariko ukagerageza kubyakira nk'umunyamwuga ku buryo uramutse udafite umutima ukomeye hari igihe bwacya umudamu wenda akakubwira ati ibyo bintu bivemo birirwa bagutuka ariko uyu ufite umutima ukomeye uragumye ugakora kariyeri kandi wenda uvuga uti ngende mu nzira nziza wenda simfite abakinyi nk'aba nk'ibikipe X wenda ikipe yanjye ihemba make ikipe yanjye wenda nihemba ingero nk'izo ngizo urazanariza ukavuga uti ibyo byose nanjye mbonye ibi ngibi nshobora gukora mu kibuga ngatanga imyitozo umusaruro ukaba waboneka cyane harimo umutoza tutarakuvaho mwayoboye shampiyona igihe kinini migihe abikomojeho ijoro ni 12 ubu mu byo mugiye kuganira na Musanze n'ubuyobozi bwa byashoboka ko Musanze umwaka utaha twayibona ku gikombe cyangwa se igikombe cy'amahoro mukakijyana Musanze mubaye abagatatu utabaye basaba igikombe ubwo mwamanitse agati ariko se nanone namwe byo musaba ubuyobozi ubundi uko Musanze ahagaze uyu munsi ni ikipe yatwara igikombe icyo ari cyo cyose mu bikinirwa hano mu Rwanda icyagakozwe ni iki ya nda wenda ndibanda ku byo umukuru w'igihugu ajya akomozaho burya ngo iyo urimo gutekereza utekereza binini cyane ugatekereza nka miliyoni ku ijana wenda ushobora kuzabona nk'ibihumbi 500 ku ijana so iyo utekereza rero utekereza kure wenda ukazabona ibigabanutseho ariko byibuze imitekerereze yawe yabaye hejuru kuko ushobora gutekereza ijana ukazabona 50 ariko utekereje nka miliyoni wewe ukazabona 500 icyo gihe urumva hari intego uba ugezeho so ndatekereza ko rero Musanze nayo nibyo kuko twabibaje ni 10 tuyoboye urutonde rwa shampiyona imbere y'amakipe akomeye muri returu Musanze iragurisha abandi bo izindi zongeramo kugira ngo zuganire igikombe urumva ko hari imitekerereze y'abayobozi hari imitekerereze y'abatoza hari ibyifuzo by'abatoza ibyo byose nibyo biba bigomba kuganirwaho byivuze se ufite iyi intego nimba mfite intego se ishaka gutera imbere ndagurisha cyangwa ndongeramo imbaraga so ubwo urumva rero ko n'abayobozi wenda ushobora kwicara nawe ukabwira uti tukore gutya na gutya gutya na gutya byibuze kugira ngo umusaruro ubashe kuboneka ntabwo ari umutoza wenyine ubigeraho umutoza ajya mu kibuga gatoza ariko wenda niba utangiye nko gutoza ukabona umukinnyi we aragiye kandi wenda ari mu buri bamwe mu bagenderwagaho nka ikipe sibyo ko iri umutoza mwiza wakagombye kugira ikipe nziza kugira ngo ugire umukinnyi mwiza kurushaho ntekereza ko rero ari byo kwicara ukareba hamwe n'abayobozi kugira ngo byibuze intego zigerweho intego umutoza afite ikipe ifite
zibashe kuba zagezweho ariko zifashijwemo n'abayobozi. Ngendagaruka kwa mugira neza mu mwanya wanje kandi ngaruka nanone ku ntama yanjye. Ubwo ndavuga kugaruka ku bibazo turi kuganira Musanze ariko tunagenda tunanobamo utundi tuntu mu byanyu na kabiri. Ntacyo bitwaye rwose. Mugira neza uti ngewe nakurikira mwarimu wanjye aho yakwifuza kujya gutoza hose kugira ngo akomeze anyigishe. Ariko none umubyeyi na waraje. Wa mubyeyi twavuze haruguru. Dore n'ubu ngubu uri guhihibikana ishaka abatoza bazakorana nabo bizashyiraho. Wende kavuga ati muri staff dukeneye Mugira neza Yohani Batista nk'uwo dukeneye akajya fasha akajya aba hafi yaba bakinnyi n'iki n'iki n'iki. Uyu murimo wo wawukatira umva ko wigenje ngugumye mu maboko ya mwigisha ya mwarimu. Urakoze Leonidas rwose mpagaze ku ijambo. Aka kanya sindaba wa mwana ukeneye ushobora kuba yakwigenza mu mezi yageze ku icumi ntangiye kariyeri y'ubutoza. Numva nababwiza ukuri nkababwira yuko urwo rwego nararugeraho hari byinshi nkirimo kwiga baba banditse ariko uretse na pressure yaho usanzwe yo kujya wundi uravuga ati hasi napfa gusaba ntabwo aka kanya nditayari yo kuba najyayo pe. Uri umwungiriza uri nko muri staff ntabwo nditayari uri muri staff uri hirya hirya atari kuvuga ngo niwe wungirije direct ariko ufite undi murimo wenda muri iyo staff kuko staff ni byaterwa n'umurimo bampa ariko uvuze ngo ngiye kuba umutoza wungirije muri APR aka kanya ntago nanjye ubwanjye nabyemera kuko n'inshingano zaba zirenze ubwenge bwanjye aka kanya. Okay Migi ni na byiza hari akabazo rero ni dasi yakomojeho cyangwa se twahuze tukaganira ku bakinnyi ba APR. Ni byiza ko tuba tugufite tujya tugana n'utuntu n'utundi. Ubwo nawe wari ubikomojeho uvuga uti mva muri Kiyovu njya muri APR nabwiye afanda ni ngenera icyo ngenera nicyo nemera. Ese umukinnyi wa hano mu Rwanda w'umwana tuvuga umukinnyi avuye muri nanjye kariyeri niyo yajya kucana muri Kiyovu umukinnyi biramworohera kuganira nabo wagiye ukina muri za Gor Mahia wenda wakinnye mu bihugu bitandukanye aho washaka kuba ufite uguhagarariye akagufasha kuganira nabo bantu ibyo wifuza bikaboneka na kontra yawe ikameze neza. Mu Rwanda umukinnyi icyo kintu kiramworohera cyo kuvuga uti nganire na fande yambaye uriya mwambaro ayagukabukiye ni mfata yo ngayo ukavuga uturi umubyeyi uyuhenda ukaba wanajyana make atari yo wari ukwiye. Nibyo koko biragoye cyane iyo ugiye kuganira n'abayobozi ba APR ari ubwa mbere ubanza kugiramo ubwoba urabanza ukareba ukavuga uti uyu muntu najyaga mubona kuri televiziyo none turicaranye ndahera hehe. Rwose biragoye niyo mpamvu kenshi abakinnyi b'abanyarwanda nabashishikariza gushaka ba agenti kubera yuko umu agenti aba ari mu kazi waraza ntareba ati gutya na gutya ariko wowe hari aho bikugora pe ntihazagire ukubeshya hari aho bikugora ukagenda ukavuga uti nihagarareho mubwire nti aminzu ese inzu kare ugasanga ni ibibazo avuga ataka kana kaje kifuza kakohereza ku muntu wundi utari bo ngo akuganirize wenda be yakubeshya kuzinzike nyamara kandi wenda washobora kugira icyo bwose biragoye ariko nasanze bari abagabo naba papa beza n'ababyeyi n'abantu bari simple cyane uramubwira uti jyewe rwose afande bimeze gutya na gutya yageze nahambwira giye ati nkuko Leonidas yarambwiye ati iyo umwana akura hari ababa bavuga ati jyewe nzatunga imodoka undi ati nzagurikira iki wowe inzozi zawe ni izihe. Rwose icyo gihe hari hagezweho moto kumwe uwaguraga moto ya miliyoni imwe n'igice ukayiha umumotari akajya kuverisa bitanu icyo gihe Jojori we yari mukuru kuri twebwe yari amaze kuyigura bamuzanira verisoma kumumena kuri tize za Kiwaki bakamuha bitanu agahita ajya kunywa amata nanjye ndavuga nti ibyo aribyo byose ibi bitanu yari yayiguze ari muri Kiyovu. Yego twari turi kumwe muri Kiyovu yari avuye muri APR. Fande arambwira ati inzozi zawe ni izihe ndamubwira na fande ni moto igihe mbonye moto ikajya imverisa ntebana ni nakuze numva natunga moto kabisa. Fanda ati moto nangahe ndavuga ni simbizi nabaza bampa umwanya wo kujya kubitekerezaho gusa moto baje kumpa moto enye
yarambwiye ati noneho baguhenye urumva rero urumva rero bishyuye kontra ya Kiyovu ngiye bahita bama miliyoni enye urumva rero biragoye abakinnyi bashaka aba ajenti kubera yuko hari aho bigera bikakubangamira ariko bariya abapapa n'ababyeyi ikintu cyose ubabwiye baracyumva nk'umubyeyi kabisa ariko Soste wowe muri reyo wa mugani ko nawe wayikiniye yamaremo ni Denis ajya ni kongoma yabamuvunyira yabarwa gacondo nibandi yabarwa gacondo ngo ntibaguhaga ngahe ngo baguhero kituma yabagana navuga ko twebwe twakinye nta wagiyemo bibikanga menshi 98 kugera 2004 ubwo yari kubaho mari naga ari barwa gacondo baratarajya mu cyangwa gacondo yarabarwa gacondo n'uri ya mugabo ufite hotel Butare ntuza nta mpaka na amaka baraga gacondo ndibo bari bariho ariko mu gihe cyacu twebwe nta mafaranga yabonekagamo muri icyo gihe bazo na duke cyabagari ibihumbi 500 nibyo batangaga icyo gihe abantu bari bakize yabaga ari menshi icyo gihe abantu nyamara baririye bari mara abantu batangaga baraguha tas cyangwa ibihumbi 500 barayatangaga barayatangaga bakayaguha wenda mu bice ariko bakayaguha ushobora kuyaguha mu myaka ibiri umwaka umwe ariko barayatangaga akamaro yo kugirira gahe ari no kuyasengera n'abantu mukayasangira mu mwanya nakiri cyane nige urutugarukiye kuri abo ngabo wenda bakinywa abanyarwanda uvuga ati babana ariko nyuma maze kumenyera muri APR wongiye wongera amasezerano mwagiye munegosiya neza yego twanegosiyaga neza nkababwira ibyo nifuza nabo bakambwira uko bihagaze ariko byagendaga neza ariko wowe n'uwo amahirwe wari ufite ni uko icya mbere muri icyo gihe afande James yari akikunda kugaragara cyane mu bikorwa no kuboneka hafi cyane y'abakinnyi navuga wenda kurusha uko ubungubu wenda bimeze ahari nibyo koko afande James yabaga hafi y'abakinnyi cyane uretse yuko n'ubungubu wenda ni ngo ndavuga mu kuba wenda yagutumizaho mukaba ari we muganira ubu ngubu bashobora kukunyiza kwa munyamabanga cyangwa kwa Alex Kagame abagari ku runo rushore nagize amahirwe koko mu mizo yanjye ya mbere nyigera muri APR nivuganiraga na Fandi James ndetse na Fandi Alex nibo twabonanaga tukadiringa ku bya kontra hanyuma rero Sosten aya makipe yo mu ntara navuga ngo kuba Musanze bayi ya gatatu uretse uretse mukura Victory Sport na yajyaga ibigerageza yajyaga igerageza igakana muri kane gutyo hafi aho ngaho izi kipe zo mu ntara zabigireho iki mu bijyanye no kugira umusaruzi kuko zihora zivuga ngo big 4 ariko bikarangira zivuga big 8 izindi big 9 zatangiye champion batutaye amakipe ari kumanuka izindi zimanuka izindi zose zimanuka zaratangiye ziri muri zivuga ngo big 4 zabigiraho iki mwebwe mwakoresheje iki koko gituma muba ba gatatu icya mbere navuga ni ikipe zo mu turere cyangwa zo mu ntara nk'uko wari ubivuze ni ahanini akenshi buri sezo zirahindura zigahindura abakinnyi zigahindura staff technique iyo ni zimwe mu mbogamizi kuko buri n'ubuyobozi rigiye buhinduka n'ubuyobozi rimwe na rimwe nda rigiye buhinduka ariko si kenshi cyane ugereranyije n'abakinnyi n'abatoza ibyo ngibyo rero bisanga byibuze nta n'akantu na gato ushobora kubakiraho byibuze ntuhasange na fondasiyo usanze yo fondasiyo ushobora kugenda ukagereka itafari so ibyo ni ibijyanye na tekinike hanyuma ku bijyanye na finance ntekereza ko amakipe y'uturere rimwe na rimwe nayo agenda agira imbogamizi mu mihembere kubona bije gasanga rimwe rimwe yarashize izo ni imwe mu mbogamizi ariko ubu ngubu biragaragara ko nk'uko wari ubivuze mukura niyo yajyaga izi imbere cyane rimwe na rimwe haterana n'ibikombe ariko biragaragara ko byashoboka ikipe yari yose yabishobora arizo za Bugesera arizo za Mukura arizo za Magaju zose zabishobora ni ukwicara rero bakicarana bagakora inama bakareba koko ibingibi dutekereza byashoboka ibyo ngibyo bire bijyana mu gukora selection nziza y'abakinnyi bijyana mu kubagenera ibyo bakwiye bikajyana no gushaka nyine technical staff nziza izakora ku kazi Sosten ubu mutamu ugiye kwica ku masezerano n'ikipe ya Musanze urumva bakakubwira ati turashaka igikombe bawe wa gatatu urakibizeze ya nari nabivuze ko utekereza cyane wifuza mu ntego zawe uvuga uti nyaha igikombe byari byiza ugatekereza ukati nyaha igikombe ariko nta gushobora kugenda uvuga ngo nzaba uwa 10 gushobora kugenda uvuga ngo uzaba uwa 10 ukazaba n'uwa 14 ariko iyo wihaye intego ndende icyo gihe
n'intego bibikorohera kugera kuri za ntego zindi ikipe nayo ishobora kuba yifuza. Migi, ugiye mu ikipe ya Musanze, wamenyereye urumva kuba wari waratandukanye na Zara Genesis na Kiyovu Sport, wari wagiye mu ikipe APR Police, mazamu za Gor Mahia zihembera kugiye, ugiye mu ikipe mu ntara ushobora kumara nk'amezi nk'atatu wende dahembye cyangwa no wenda bitababayeho cyane zimbizi ya Musanze cyo kintu n'icyo sangira hemba ubwo buzima kubwakira uromukinyi uvuye muri kariyeri warabwakiye ute? Nibyo koko Deni, ubuzima bwanje muri mu ntego nari mfite ngikina umupira nyiri umukinnyi nari narasabye Imana ndavuga nti Imana izambabarire sinzajye gukina mu cyaro. Numvaga igihe nikigera ko ngiye gukina mu cyaro ahubwo umupira nzahita nkuvamo nzahita ndeka kariyeri, kuko naganiraga n'abakinnyi benshi bakina mu cyaro kumva ni ibibazo byinshi cyane. Hanyuma rero aho ngiriye muri Musanze numvaga ariko bizagenda, naravugaga ntebana nanze gukina mu cyaro none ngiye kuhatoza, ariko nkavuga nti ibyo ari byo byose ndi kwiga ni kariyeri nzihangana umwaka umwe ndebe uko bigenda. Wenda umugore niya ntabwo yari kurara ni nacyo cyatumye mfata decision yo kuba najyayo. Naravugaga nti wenda umwana ntiyabona Minervare, reka ngende nkoreyo umwaka umwe ndebe uko bimeze, nimbona sanavapo ebantu wa kabiri niko navugaga. Ariko nasanze biratandukanye, wenda nge navuga ko nagize amahirwe yo kujya mu ikipe nka Musanze wenda ihembera igihe, ntabwo ibyo bibazo twigeze duhura nabyo. Ni ikipe mutsinda uyu munsi mu gitondo mugahita mubona prime. Unatubwire kuri Trump, kuko Trump ni umuntu uzwi bamwe, navuga ko ari umwe mu bayobozi bo mu ntara bo mu makipe yo mu ntara baza bakayingayinga bakanatigisa abayobozi b'amakipe y'i Kigali. Uyu Trump mwamusanze mute mukorana mute mubona yorohereza abatoza mu bijyanye no gukora mu buhe buryo? Nibyo koko Sostene we aramunze n'ubundi bigeze bari babaranye niwe banganye bwa mbere. Urumva twebwe umushahara uziri gihe prime zikazira igihe, byanaba byiza baba bishimye nk'uko mwarimu ukomoje kuri Trump akaba kubira inshuro ebyiri. Ni umupapa uba hafi ya ekipe cyane, unaje utabizi uri nka mushya utamuzi wagira ngo ikipe niye ku giti cye kabisa, ko ni umuntu uba hafi ya ekipe, umukinnyi agira ikibazo akamwegera akagikemura, n'ikibazo kiri familiyare kitari mu by'umupira aragufasha. Ni umuntu uza yaba yishimye agahita wabwira ati buri mukinnyi niba prime yari ibihumbi 50 agahita wabwira ati baba kubire kabiri. Yewe mwaba mwananganyije akavuga ati mwakoze iko bwabaga n'iki ariko prime yose bayibahe. Ni umuntu ufite ikipe ya Musanze mu biganza, mbona yuko aramutse anayivuyemo gatoya ikipe yahungabana. Sustene, watoje amakipe yo mu turere agiye atandukanye n'amakipe ushobora gutsinda match 5 zikurikiranye batanga prime bakagira bakayivovota, Musanze nibyo bibayo? Yarabikomoje nka Musanze baba barakoze bije vuga bati buriya ni na byiza iyo ufite umuntu wize gestion agakora bije, n'umuntu akora bije avuga ati ikipe izatsinda imikino 30 niko yagombye gukora bije. Hanyuma iyo abagize amahirwe ubwo bo abanyamafaranga babo bagize amahirwe, ariko abatoza babo bagize hanyuma icyo gihe ntekereza ko nta kibazo cya prime gishobora kubaho, ko ni ibintu biba byaplaninze. Ariko ahandi watoje uzi ko bibayo? Bibayo cyane, ukamara match 3 utarabona iyo prime kandi warayitsindiye, ukamara amezi 2-3 utarabona uwo mushahara. Ahenshi bibaye mu turere ko bije baba barayikoresheje nabi, cyane cyane ariko mu marekiritemane bayikoresha nabi, bagashaka kugura abakinnyi bahenze cyane rimwe na rimwe ntibanatange n'umusaruro. Hanyuma ugasanga rero imihembere iragenda nabi kubera ko rekiritema yagiye hejuru, niba akarere k'abagenera miliyoni 200 ugasanga muri izo miliyoni 200 bakoreshejemo wenda nka miliyoni 100 zo kurokirita abakinnyi. Icyo gihe rero imihembere ni hahandi usanga igenda nabi. Sotene, umaze kuba umwarimu w'abatoza, arumva ariko abandi handi bateye imbere mutoza abari nka manager aganira n'ikipe kamwereka amafaranga ifite yumva none we akababwira uburyo muzayajera mu Rwanda, hari ikipe yari yabyica zikabikubwira ikavuga ati duvita ya tujerera yangaya naya bizagenda gutya. Ntago babijyamo cyane, ariko wenda barakubwira bati rekiritema ntago tuzarenza miliyoni 30 ku bakinnyi bose, niba ari 20 tuzarukirita ntago tuzarenza miliyoni 30. Ndatekereza ko
ubwo icyo gihe nyine harabufata bubuntu harabufata abana bashaka kuzamuka yego icyo gihe byemera gutyo ariko iyo bagwaye condition zimeze gutyo ntekeza ko ibyo bagusaba nabo batashaka gusaba ibirenze hanyuma mugira neza yo turimo turagana ku musozo yego urahirega Faustin nyo hari igihe ubona mugira neza ukamwitiranya nk'uko nguko wewe ujye uvuga uti ndifuza kuzakandagira za Paris na za Bruxelles nubwo atamaze igihe ariko yakandagiyeyo ariko nagira ngo mbaze iyo ubona Haruna wagikina kandi mwarazamukanye muri kariyeri akaba rwose akiyakorera utaravunitse hajya mu mwajyanye Burayi bigenda bite nabyo bitubwireho ariko hagatari bazamushatse ni ntabwo wumva ubwo tugiye mu tuntu n'utundi tugana ku musozo ntabwo wumva wenda uvuga uti nahange ubundi nakabaye nkihanyanyaza nk'uko Haruna gihanyanyaza ariko nako kantu twibutse ukuntu mwaraye hahandi urakoze rero ni dasi ahubwo njyewe nanjye ubu iyo mbishaka mba ngikina ntabwo navuye mu kibuga kuko byari byananiye nta nubwo navuye mu kibuga wenda kuko nari mfite imvune ikomeye cyane iyo nshaka mba ngikina ariko buri wese aba afite intego cyangwa aba afite ukuntu abona ibintu nabonye na famiye uko muganira cyane naravuze nti migi nagize kariyeri nziza ibyo nari mfite byose narabitangaga mu kibuga nta na kimwe nsize inyuma abantu bankunze ngikina ntibaze kumbona ntangiye kugenda nandavura mu kibuga nkakina iminota 30-45 bakansimbuza bitarigeze bibaho muri kariyeri yanjye cyangwa bakanzanamo habura ibiri nk'uko byari bitangiye kuba muri polisi uriya muri polisi hari iminota bajyaga bampa itatu itanu kandi narakoze imyitozo neza ndavuga nibyo aribyo byose cyaba ari cyo gihe reka mparire abana noneho ibyo warumbajije rero byo mu Bufaransa nyine nk'uko deni yari abikubwiye ni byazasaba umunsi n'ubuhamya burebure twagiye gukora teste nge na Haruna muri Le Havre mu ikipe yari mu cyiciro cya kabiri mu Bufaransa bari bandikiye APRFC bayisaba ko twajyayo bishoboka ibiko ibyasabwe byose barabikora muri invitation batanze hari harimo ko tuzaba muri hoteli tuzaba dufite imodoka idutwara ibintu byose mu buzima bwiza tugezeyo dusanga biratandukanye twisanga tuba muri stock twabanaga n'ibikoresho byashaje amasuka kupa ibintu nk'ibyo badushyiriyeho ibitandukanye niko byamenye ugira ngo deni niyifuza kujya kurara muri sitoke y'ipani badushyiriyeho ibitandukanye badushyiriyeho ibitanda bibiri ndihangana jyewe ariko Haruna kwihangana biranga arambwira ati iwanjye ndara ahantu heza haruta ahangaha kumva ko turi Burayi ariko turara ahantu nk'aha umwana wari ubereye mu ruturusu yibera mu nzu ndamubwira nti ariko twakwihangana buriya wenda bizakosoka Haruna kwihangana byaranze ahita ahamagara Fandi James aramubwira ati ahantu mwatwohereje batujyanye muri sitoke Fandi aratubwira ati mufate ifoto munyoherereze turebe yego arebye asanga mufotora amasuka mufotora ibiti yo mufotora zatirida arebye aravuga ati oya ntago bikwiye nibwo badukoreraga reservation turagaruka ntimwanasezera Haruna yagiye adasezeye urumva yarambwiye ati tugende tujya kubasezera tubasezeye baranga bati mufite ukwezi hano muhamaze iminsi itatu ntabwo mushobora kugenda Haruna ndamubwira nti twihangane ngo iki bo baravugaga ko bizakosoka tuzabikosora turimo turabashakira kandi ubwo murimo bakora imyitozo ihambaye ariko nanone twakoraga mu bana hari imbaraga se cyangwa inda byabagamo oya ntabyo kuko ndavuga nko ku giti cyanjye numvaga ndi Burayi kuko nanagerageje kubwira Haruna nti twihangane Haruna aranga oya rodas Haruna bwaruga kabira giyeyo ntabwo yarameze nka yari yagiye muri bust yari yagiye muri mbere muri bust bastia njyewe ibintu byose nemera yuko yavuga ati mu buzima twabukuriyemo nemera ko iyo wihanganye kuko naho twavukiye wenda hari igihe wasangaga uryama ahantu hasi n'iki n'iki ariko kubera kwihangana no gukora ukaza kugera kuri iyo matera numvaga kwihangana hari icyo byazatugezaho n'abanyafurika benshi bava muri afurika bagenda Haruna rero kwihangana byaramunaniye aza kunta arigendera mbyutse mu gitondo ndamubura ngira ngo yagiye mu myitozo
giye ku kibuga ndamubura bahamagaye telefone bumva ntayiriho ariko umukoce wadutozaga yayihamagara akavuga ati iyi telefone yabwiri mu gihe iravuga oya imeze nkaho iri ahantu nko muri tre ati umuntu ashobora kuba ari nko muri tre arimo kugenda ya za tre zica munsi bashyiraho rero abantu bamushakisha n'iki baramubura cyo koze ngenda patienta igihe kigeze ntashye nkubitana na haruna kure ya poti nawe bamuherekeje ntazi yavuye so nibyo reka dusoreza tuzagira umwanya umwe ku wundi twanatumira migo ukundi izo story zo gukina n'ibindi ndetse na Sosten afite andi makuru menshi Sosten sinzi ubutumwa bwa nyuma wagenera bari badukurikiye bwo birumvikana n'abakunzi ba Musanze ariko n'umupira w'amaguru mu Rwanda muri rusange tugana ku musozo murakoze cyane cya mbere ndabashimira ko mwatugiriye icyizere mukadutumira hano muri studio nziza cyane ya Isibo FM ni nziza cyane ugereranyije n'izo najyaga njyamo sina nyinshi ni ukubashimira ko mwatugiriye icyizere cyangwa nizo uhuriragamo na Leonidasi na Mutangazaki ariko ahubwo ugereranyije naho Faustino yari ubushize igitangazamakuru yakoreraga naragikurikiraga cyane kubera umwarimu cyajyaga kikunenga cyane umwarimu yakoranaga n'umwarimu ugasanga kiriya cyo ntari bari gukora nk'abanyamwuga bakoze cyane hanyuma se cya kindi cyajyaga kinjira mu kazi kawe hahandi oya ndi kuruka cyavuba icyaherukaho icyaherukaho nicyo natuzenyeho ni ukuvuga kuba yarabashije kuza hano ni heza cyane kurusha hariya kuko naho nabonaga ari heza bakora amanalize bashyiraho abakinnyi bloke bakora ibintu byose yarazigiye kumutoza nawe taktike yarazigaga ko yakoranaga n'umwarimu bari kuguha akazi nawe ejo bundi cyo kwiga nzayigiranye ahubwo naratangaye kubona naravuye hariya cyane ariko ntekereza ko wenda ntanazabihashyira nk'uko ari umwengo icyo navuga rero ni ukubashimira cyane kuba naje muri ino studio nziza cyane si nyinshi nkunda kujyamo urumva n'iby'agaciro no guha agaciro wenda ibyo twakoze muri ino sezo itaha cyane umuntu yabashimira ko mukora nk'abanyamwuga amanalize yanyu nk'abanyamwuga rimwe na rimwe umuntu agerageza kubakurikira tugashimira na Musanze staff technique abakinnyi abayobozi abafana badufashije kugira ngo umusaruro wacu ubashe kugenda neza turashimira n'abadukurikiranye muri iki kiganiro wenda nubwo tutabazi tutabamenye bakabashije kudutega amatwi bagadutiza uwo mwanya urumva n'iby'agaciro cyane tukaba tubashije kugaragaza ibitekerezo byacu dutanze inama wenda ku makipe atandukanye yatumye nawe mugera ku musaruro tuma tugera ku musaruro nekeza ko ari iby'agaciro cyane mwakoze kandi n'ikindi gihe nimudutumira tuzitabira mwakoze cyane Migi nawe ngira ngo rya bwaba ari ubutumwa habari badukurikiye n'abakunzi ba Musanze n'abakunzi b'umupira wa cyane ko Migi ni umuntu wakiniye ikipe y'igihugu na banyarwanda benshi bagukunda rwose murakoze cyane Faustino mbere na mbere ndashimira cyane head coach wanjye ku bw'icyizere yangiriye kandi akaba ari mu mezi ageze mu icumi tumaranye hari ibintu byinshi ndimo kumwigiraho byinshi byiza nteganya mpamya ko bizamfasha imbere ni umupapa mwiza ni umupapa wumva ni umupapa ukunda akazi mwigiraho byinshi ndamushimira ku bw'icyizere yampaye ikindi nk'uko yari abivuze ndashimira abayobozi ba Musanze FC baduhaye icyizere kandi bagakomeza no kutuba hafi by'umwihariko cyane Perezida Trump ndamushimira ku giti cyanjye kuko ari n'umwe mu bari kumfasha kugira ngo njye gukomeza amahugurwa yo kuri lisansi C ateganyijwe mu cyumweru gitaha i Rubavu yagize uruhare runini kugira ngo mbe nayitabira kandi nk'abashimira kumbe mu cyumweru gitaha urabura i Rubavu bari mu isomo ndabashimira kingana gite ni ukwezi ariko tuzajya dukora mu byiciro ndabashimira namwe kuba mwaduhisemo nk'uko koce yari abivuze tukaza gutanga inama y'icyatumye wenda tugera ku musaruro mwiza ikindi ndashimira abantu bakomeza kumva hafi muri kariyeri y'ubutoza mu by'ukuri nk'uko nabibabwiye nari naracitse intege kubera ibintu by'umupira mvuga nti ntago nzabisubiramo reka njye mu bindi
ariko aho coacha azanzaniye muri kariyeri y'ubutoza hari giye nicara nkasanga nari inyobye wongiye kuryoherwa n'umupira eh nongiye kuryoherwa n'umupira kuko buri ufite umuntu kuba hafi kugira inama ikintu kikwinjizamo birongera bikaguha icyizere nkashimira afande James n'abayobozi ba PRFC kubw'ukuntu badahwema kumba hafi inama ibitekerezo ibintu byose ibibazo byose ngize n'ababyeyi banje by'umwihariko nkashimira n'abakunzi ba Migi abakunzi ba Musanze FC ndetse n'abakunzi Bisibo na Foster ubu ngubu arahuze yatangiye ibiganiro na Musanze.